Hello, hello, turagarutse hano ni kuri Tesi. Na. Aya materaniro, yemwe, aya materaniro ni umuriro. Turabatumiye amateraniro yacu ngo muze mwumve ibitangaza. Hano twatumiye abahanzi, harimo umuhanzi Tesi, hariho Esther wa Mugisha. Nababwira iki? Muze mwumve hano abaririmbyi bakomeye. Ubushize twakoze kuri challenge ya Bible, noneho uyu munsi rero tugiye gukora kuri challenge y'indirimbo. Ha, noneho rero ngiye kubabaza indirimbo, muzajya mubwira ngo ni izande, mume na acapella. Acapella murakazi bayayamwe? No. Ni nka kwa kundi basubiramo. Akundi basubiramo. Kwa kundi basubiramo. Umenyereye kuririmba. Kandi amategeko ya kino kiganiro cyangwa ano materaniro yacu, nzaza mbara gatatu. Ayiwe. Urasubiza mbere. Aba ni uba gatatu. watsinze. Yego, tugiye guhera ku ndirimbo ivuga ngo "Nyagasani ubwiza". Rehobati. Oya. Nari ntarabara. Kingdom. Nari ntarabara. Rehobati. Ngawe usubiyemo. Icya mbere, iki ni icyaha cyo kuvuga izina ritari ryo, ni Rehoboti, chérie. Niko uvuzemo wowe, ni iyihe? Ni True Promises. True Promises. Yari yasoza indirimbo. "Nyagasani ubwiza". Turimbira gato twumve ma. Njye sinyizi. Gusa ndashobora kugira ngo atazaririmba n'abarayitera. Ni Rodayite harya? Yarayiteye. Rada Kanyana turamushuje. Musoje cyane. Nyagasani ubwiza Njye ni sinyizi. wowe kandi ushoboye. Ahubwo urabizi pe. Njye sinyizi. Kuko ndi kumva uri kumushishura cyane. Twatambutse, njye sinyizi. Indi ivuga ngo "Sinshidikanya kunkunda". Rimwe, kabiri, gatatu. Kingdom. Kingdom. Ni jewe wabuze. Nyamara n'ubundi. Sawa. Na pole. Murarimbaho wese "Sinshidikanya". Kuko uhora ubinyereka, kuko tugufite ntaco nzaba. Aha naho wowe? Sinshidikanya kunkunda kuko wari ubinyereka, ahandi naho nzi. Agasita nawe. Aha nandi ivuga ngo "Yasatuye". Rimwe, kabiri, gatatu. Ararume. Ararume. Nyamama nakubita acapella twumve. Gusa acapella twumvemo. Yasatuye ijuru iryo yangeneye ryo. Ezesta. Iryo jwi rijya ese ngo guterana ubariza. Kazaja mu gitaramo. Oya, nta Mbese Wowe iryo jwi noneho nibwo kugira. Ijwi se no gutamba bihuriye? Ariko si mugani. Aha. Ibyo uvuze nibyo. Ibihuye. Ko muramushyira. Hari indi ivuga ngo "Inkuru y'urukundo". Roda na Ntuza. Nande? Roda na Bosiko. Aha waturimbiraho. Inkuru y'urukundo inkuru y'urukundo ye. None yanjye mbega abahosti, abahanzi bacu, indi ivuga ngo "Ku musaraba". Rehoboti watsinze wamaze. Ngawe ntabwo ubitereka pe. Niwo amahanga yacunguriwe, igorogota twavanye iminyago, irongeye amaraso yawe. Nayo ni ngo "Umuco wawe mwinshi". Kingdom. Wangeze mu mutima ndishimye. Glory. Kingdom, Glory. Gorori. Gorori. Ya yindi yo muri Betami. Cyane, Glory. Muraririmba. Sinyizi neza. Esther naririmbe. Sinyizi neza. Nuko kose ariko. Nayo ndivuga ngo "Nemezanya n'umutima". Ariya Glory. Ko ntazahwema kugushira hejuru kuko ariho. Kuko ariho. Njyewe nasanze. Komerezaho. Ah, ubuturo Makuru Bwitege. Abizi. Aha. Iyi ndirimbo ivuga ngo asifiwe, asifiwe, asifiwe milele daima. Kingdom. Hemani. Mana yanjye. Niba Hemani zo Ni iya Hemani. zo kuri Heremani. Mbese ni he niba atari Hemani, ntabwo. Hemani. Ni kuko Ni Hemani, apana Herimani. Hemani. Hemani. Aha, indi ivuga ngo bazaruhira ubusa. Theogene. Tebugaje n'umushuti. Bose babiri. Bose bireba. Kapera. Aza gusiga uhagaze. Abakubita agatoki ku kandi ngo bakwica. Anananananukira. Abaratuvuma bakanabeshya ngo baramusebya. Baza. Bose bose. Bazaruhira ubusa. Abo bose izagusiga. Izagusiga uhagaze. Okay, tugana ku musozo rero, ngiye kubabaza indirimbo ziri kubafasha cyane muri iyi minsi, noneho muzitubwire. Turahera kuri Esther Mugisha, ni indirimbo uri kumva. Kanani, Kanani, Kanani. Kageze kagufi. Fungura amarembo iwe Kanani we. Ni ya Julius. Ni iya Ndema. Subiramo twumve ya. Julius. Julius. Tangira. Joyous Melody. Aha. Fungura amarembo. Fungura amarembo. Ntabwo dusoza, turangiza ku ndirimbo zanyu nari mbasezeye reka tubanze dukomeze maze mubwirize indirimbo zanyu. Ese Oya. Si Kanani. Oya, Esther, banza uvuge izina, kwanza babanza uvuge izina. Julius. Si Julius, tafadhali. Kanani. Tafadhali. Ariko kujambura imirimo. Ijambo ya minisiteri y'abantu. Ni korali. Ni kwaya yo muri Eglise. Foursquare. Foursquare, eh. Ku ijambo uzi izina n'indirimbo, hera ku izina, ni iyihe? Izina ry'indirimbo ni Kanani. Aho naho izina ry'inani? Rya kwaya. Korali, eh. Ni Julius Melody. Ngando twumve. Fungura amarembo yewe Kanani. Gupfusha si wo mwanzuro wawe. Fungura amarembo. Kuri kumira kuramira iki none kusa? Kitu kikambwira ati reka kurekura ijwi, ikiba kiyisohoje. Abahanzi gashasha. Abahanzi bari kuvuga kandi ngo bamwe baza bavamo basimbuka bavamo kandi bajyamo. Niyo gusa? Twebwe rero iyi hari indi. Aho. Komeza ya. Hari indi, hari indi. Shani ndangije. Hari indi, hari indi, hari indi. Iyo kiravuga ngo nayo ni shasha. Byose ni bishasha. Nayo ni shasha, ni iya Ben na Chance, ivuga ngo igikombe bakubitiremo. Yego. Igikombe canje kirasesekaye. Nahuye. Nahuye n'umugenga w'ibihe, Yesu utabura uko abigenza. Navuga rimwe byose biremera, oh gikombe cyanjye. Cyanjye kirasesekaye. Aha. Kwakumiraga acari kumira. Icya kintu nababwiye. Kagufasha. Nawe Tesi. Tujya kuri Tesi rero, nawe duhe indirimbo zibiri ya zigufubira. Kuko ntari kuzibuka. Za zindi wovuga ngo bampaye umwanya naje nuje imbere yanjye. Uzi ikibazo, iyo umuntu agutunguye gutya z'amazigera. Ni nka Kanani nawe igitero. Ni nka Kanani, habe n'aka gashamba kigetse mara. Ni ukuri. Semi ka gashamba nyine. Ugiye kukisangamo. Kageze kageze. Ni nka ka gashamba Yesu yari arimo. Kiba bakagushira muri gutema. Cyari ikibazo ya. Ishyamba. Ndari kuvuga ati ese aha niho ushize, wari kubasha kuhikura. Yesu yazana amaraso akaza. Yesu. Ese ni igitangaza. Ateye ubwoba. Iyaba wowe. Jewe se. Imagine. Jewe se none akajamo n'akarungu, ayayi ayayi. Oya, ayayi, nukareba iriya. Ese kuri kuvuga agashamba, nubwo tutakiri ntuza, iriya bizu ya Yuda yo, uzi umuntu y'uburyarya, umuntu akaba agusoma azi ko agiye kukwicisha. Iriya gayo ya Yuda. Iriya bizu ni kaya mavidewo, ni kaya mavidewo ari gucicikana. Ari mu gucicikana. Nico wagereranya n'iriya bizu. Mukaba inshuti, akakubesha, akakwihishamo. Akakwihishamo, ari ikindi kintu agukeneyeho. Imana idusange rwose. Dusure. Kandi Yesu yarabivuze ngo umuntu ngo ikimenyetso, umuntu ugiye kunsoma, uwo niwe uzangambaza wayo waje. Yuda nyuma yamagira gutya. Eze Dezi, ko utize kuri bizu ya none? Inama igira ubwoba pe, bisa nkaho ahubwo abantu bitondera ibintu by'amakisi. Inzu z'amabizu. Kuko kari agashyamba. Basanga abantu bakugambaniye. Cyane cyane. Ngo ni rwa rukundo kandi uri mu mandazi. Yego. Indirimbo yo kugufasha cyane. Indirimbo iri kumfasha ni indirimbo ya Bihozagara ivuga ngo ubuntu bwawe turagusaba Mwami, ukore ikintu gisha kubw'imbaraga zawe, uyu munsi ube musha, amateka abe masha. Twagufashije twashyizemo amacurano n'amatonari. Cyane rwose. Iyo rwose. Rwose Bihozagara Charles, Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha Charles. Iya kabiri iravuga ngo ku musozi wawe itangira gute iyo ndirimbo? Iyo ndirimbo nanjye ni akareferensi. Oya, ku musozi. Misozi we. Oya. Igihe kigeze ugakurwaho. Nose uzi gufasha utayizi? Uwatsinze urupfu aracariri. Uzi gufasha utayizi? Ndi kumwe nawe mporanesha ijambo ryawe. Iyi ndirimbo rero ni iy'umuhanzi bita Paul Wangayi muri Erope. Uhita udukandira ya uko bimeze. Kandi akanyenyeri cyane. Aza aririmba akavuga ngo ijambo ryawe ni ukuri, imigambi yawe ihora ari myiza, mu bikari byawe hari ubwihisho. Ari wowe. Gatuza nyamara nibyo ya. Ni nka kwa kuyo. Ugende usearchinge kuri YouTube. Ni nka kwa kundi umuntu azafata mikoro agahita Oya, niko none se niko nyine. Oya, hari n'indirimbo yiwe ivuga ngo Sinshaka kukwijambura. Hari n'indirimbo ivuga ngo ndayoboza, ndayoboza. Nayo niye. Ni iya Ntabwo Paul. mfite iyo njya n'iyo ngana, umwijima wabaye mwinshi. Mana, twese kuririmba nabi. Akaseke na Dore umuco urarashe. Wowe rekera kuri ay'ijambo. Aya ndayina. Hari ikintu nagureke. Ati reka we, amavuta yaje, ni nka wa mwana uva mu korari bamukura ngo yaye hano ndaririmba, rekera amashi kuri Utangira ay'ijambo. Kunezerwa ngo na jambo y'indirimbo, ngo na jambo y'indirimbo. Oya, reka kuri ayiririmba nabi, tuvaga amajwi. Jewe sinajambuye, ahubwo turi kwisubiramo. Ndayoboza, ndayoboza. Esther, ntabwo ujambuye. Okay, iyi ndirimbo tugiye gusoreza mu mbare muyiririmbe neza. Oya, turaririmba iyindi yanyu, ngewe iyo ngiyo sinyizi neza. Na turirimbi, ndarimbira. Yembe soprano. Okay. Ndayoboza, Aho ndayoboza. aho ntabwo ari hejuru. Oya. Turirimbira aho ngaho. Ntabwo mfite iyo njya n'iyo ngana, umwijima wabaye mwinshi, ntabwo mfite uwa nimundangire, ntabwo mfite uwanyobora. Muyirekere. Dore umuco urarashe, hari icyizere cyo kubaho, hari icyizere. Yesu araremye. Tesi kararemye. Yesu araremye, Yesu araremye. Rega Esther aza ndwanya. Aza kurwanya. Nzi kuririmba ya. Umva, dusuhuje umuhanzi witwa Paul muri Europe. Nshuti, dukandira Komeza akanyenyeri. uturebe ya. Turebe cyane. Turebe neza. Arebe indani. Cyane. Indani uko bimeze. Tuzamwandikira kuri YouTube. Cyane. Umva, murakoze cyane rero. Umuco urasire mu miryango yacu, umuco urasire ku bakunzi bacu, haracyari icyizere cyo Umuco kubaho. urasire mu miryango yacu. Cyane. Yego. Rero Abantu bacitse intege, abantu bahangayitse, reka mpite mvugira hano, abantu bacitse intege, uwo mucyo Ubarasire. ubarasire. Mu izina rya Yesu. Haracyari icyizere cyo kubaho. Amina. Uyu munsi ushobora kubona ngo ubuzima bwarangiye, Uri mu mwijima. Uri mu mwijima. Umuco w'Imana ukurasire, Ukurasire. wongere kandi ugire ubuzima mu izina Amina. rya Yesu. Murakoze cyane. Cyane. Umuhanzikazi Tesi rwose. Tutakaririmbo wazana kamwe tugashiramo amajwi, tukayayungurura ya majwi nyine atatu. Akaririmbo kamwe wuzana tugatera nk'akarefure, tukayungurura amajwi mu majwi Akaririmbo atatu. Turimba amaraso. Indirimbo iri Rimba soprano. Nkunda. Okay, nawe tuzarimbe soprano. Amaraso ya Yesu. Ariko Esther, ubwo miyungurire bazavuga ngo bayungurure amajwi. None se? Iyi ni yacu kwimba. Oya, to noneho. Okay, twagiye wowe kuririmba iri. Nanjye kurima, nanjye yaruta. Tugende, iyo ni soprano, iyo ni alto. Amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga. Amaraso uranizwe. Izi zitware. Shakisha Imana. Je cyari cyambaye agahenge. Ese kino kintu cy'abahanzi bashaje niko Twagiye. Dayimoni itsindwa. Abakunzi bacu, Imana ibahe Umva, abakunzi ibintu bacu, bizadufasha turasoje. mu rugo, ibintu bizagorana. Ariko reka nsezere bano bantu, yemwe abahosi bacu. Hari ikintu Twabatumye, cyiza ariko gifata hari ibintu abahanzi. tuzabafashe ntazi izo biva n'iyo Ibintu zo kuririmba bikugora. Sinzi aho kuva niyo bigana. Cyane. Ariko Tuzagaruka ubutaha. Muzagaruka ubutaha. Ciao ciao, turabakunda cyane.